Turi kwa mbere itariki 21 z'ukwezi kwa kabiri umwaka ni 2022. Banyarwanda banyarwandakazi, uyu munsi tukaba tuje muri studio za Radio Ubumwe turi kumwe n'umutumirwa ariwe ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, akaba ari buze kutufasha kugira ngo dusesengure ku byatambutse mu nama iherutse kubera I Buruseli. Ni inama yahujije ibihugu by'u Burayi n'ibihugu bya Afrika, aho n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yari yitabiriye n'abandi bakuru bose bo mu karere, akaba ari buze kudufasha kugira ngo dusobanukirwe w'icyo iyo nama yaba yaragezeho. Ese u Rwanda rwaba rwaravanyemo iki, cyane cyane ko twabonye ko hari n'abandi ba perezida benshi cyane bayitabiriye, harimo na Evariste Ndayishimiye w'u Burundi, wanabonanye n'Abarundi kugeza n'ubwo yabonanye na opposition abitwa ko barwanya ubutegetsi bwiwe. Ntabwo nzavuga ko barwanya Evariste, abo bose akaba arahuye nabo kandi bakagira ijambo, bigaragara ko ari intambwe nziza ya Evariste Ndayishimiye, perezida w'u Burundi yaba aragize, kurusha uko perezida wacu Paul Kagame we twabyibajeho byinshi cyane kubera ko tutashoboye kubona wenda nk'uko intore zari zaje zije kumubyinira tukaza kuzibona abakongomani babakubitira mu mihanda. Ni ikibazo nta na Paul yasize yabahaye byibuze ngo tuze kubona wenda yibutse ko bari abantu bakubiswe kubera we. None muri studio mwatubera nimba ambasaderi Jean Marie Vianney ari connecte kugira ngo asuhuze abakunzi ba Radio Ubumwe n'abanyarwanda bose, tutibagiwe n'abo bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda mu karere. Jean Marie Vianney, ijambo ni ryanyu, mwasuza abakunzi ba radio, mugasuza n'abanyarwanda bose muri rusange. Urakoze cyane muvandimwe François, ndakuramukije kandi nkaramutsa n'abari kuri technique ya Radio Ubumwe, ndetse ngasuhuza n'abanyarwanda bose n'abandi bazi ikinyarwanda cyangwa bacyumva bakurikira Radio Ubumwe. Urakoze cyane kuntumira. Murakoze bwana ambasaderi Jean Marie Vianney, nibyo agaciro kubagira muri studio Ubumwe. Buri gihe turabibashimira cyane rwose, umwanya muduha buriya ni inkunga ikomeye cyane, cyane cyane ko abanyarwanda baba bakeneye kugenda bagira ibyo bamenya ku bantu b'inararibonye nkamwe. Mu by'ukuri abanyarwanda bose barabizi ko ufite ubunararibonye mu bijyanye na diplomasi na politike y'u Rwanda ndetse no mu karere, kubera ko ni ibintu babayemo igihe kirekire kandi bakurikiranye imyaka yose ishize. None bwana ambasaderi, nagira ngo mbabaze, iyi nama yabereye I Buruseli, twabonye bari bayitabiriye bose, tubona na perezida Kagame utarashoboye kugira n'uwavugisha, cyane cyane ko ubwo yinjiraga n'abanyamakuru bashatse kugira icyo bamubaza ukabona ko ntiyashaka kubavugisha. Twavuga tuti iyi nama mu by'ukuri
nihe nyungu kwaba twara niki twayivugaho ni bube buryo bayibonyemo cyane cyane ko twebwe twabonye ko waruduga hagariye ariwe Perezida Paul Kagame ntago ntago yashoboye kugira icyo abwira abanyarwanda n'abandi bose bifuzaga kugira icyo bamubaza cyane cyane ko hari byinshi byagomba kuvugirwa bwana ambasaderi urakoze cyane nge ntago nari mu cyumba cy'inama ariko nagerageje gushishoza ndeba uko byifashe ndeba n'imyifatire ya Perezida Kagame ndeba ukuntu bagenzi be navuga abo nabonye bahagararanye nawe ni Perezida Macron na Michel na madame uriya mudamu uyobora Commission de l'Union européenne nibo nabonye bamuhagaze iruhande abandi nta na hamwe nigeze mubona hagararanye na Perezida w'ikindi gihugu cyangwa se n'umuyobozi mukuru wo muri Union européenne cyangwa Union africaine ku buryo nta sinavuga ngo kuko ubundi nkunda kureba body language ya Perezida Kagame hariya ntayo nabonye kuko ntabwo yatumye tuyibona icyo navanamo nkeka nuko mu by'ukuri Perezida Kagame yaje ari nk'ukwikiza yaje muri iriya nama atari yaje mu afite indi gahunda afite abantu wenda bari bubonane ku ruhande rwe ariko iriya nama siyo yamugenzaga njye niko nabibonye ikindi ni uko niba ari nayo yamugenzaga yayivuyemo atishimye nkeka ko yayivuyemo atishimye kuko nyine agomba kuba yaranatashye itarangiye neza uko abandi bayobozi b'ibihugu basigaye Buruseli bagirana ibiganiro bigaragara babonana n'abanyamakuru bakira bene gihugu babo navuga urugero rwa Perezida w'u Burundi ku buryo byagaragaye nyine ko bafitanye bafite igitekerezo cyo kubana n'ibindi bihugu mu mucyo iwacu rero siko bimeze ikindi gishobora kugaragaza ko yatashye atishimye nuko ibyo ibinyamakuru byo mu Rwanda byari byaranditse imbere bavuga ngo u Rwanda ruzahabwa ibi ntabyo twabonye mu myanzuro y'inama naze nk'urugero rwo kuba kwizine yo gukora imiti yo gukora za vaccine ntabwo u Rwanda rwemewe mu bihugu bizahabwa imfashanyo yo kubikora ibyo nabyo ubwabyo kubera ko yari yabyiratanye kubera ko ibinyamakuru by'u Rwanda byari byabyanditseho cyane buriya bishobora kuba bitaramushimishije ariko bwana ambasaderi utararenga aho hantu ukomoje ku kibazo cyo kubaka ruya ruganda rwagombaga n'ubushobozi n'ubuhanga bugezweho bwo gukora ziriya nkingo bashaka kuzasangiza ibihugu bimwe bya Afurika ariko nk'uko tubizi Perezida Kagame yari yizeye uriya uyobora OMS uriya mu Tigre uriya mu Ethiopia niwe yari yizeye ko azamukorera izo dilo ariko kubera ko nk'uko twabikurikiranye uriya Tadros nabo bari mu bibazo bikomeye cyane kubera ko mu kibazo cya Ethiopia n'iriya ntambara bari barimo Tadros yagiye kuri side y'aba Tigre ku buryo n'ubu ngubu uriya Premier Minister Abiy wa Ethiopia yatanze n'ikirego asaba OMS gutangira kumukurikirana kubera ko ngo yabari ijanditse cyangwa yarivanze mwiriya ntambara kandi tunazi ko na Kagame nawe yayivanzemo ibi byose aba ari ibyemezo bya politiki jeho politiki yabigenda bikururana kugeza n'ubwo ubona ko u Rwanda baruvanye kuri lisiti ariko ku ntangiriro Kagame yarijeje abanyarwanda ko bidahinduka bidasubirwamo yizeye uriya Tadros yari azi ko rwose ari uriya Uganda uriya iriya koranabuhanga ryo gukora vaccine ya za COVID byanze kunze byagombaga kujya mu Rwanda uko byari kugenda kose ariko ukabona ko haje indi kata cyangwa haje indi korosi rikomeye gukata kubera ko na Tadros Kagame akigikiye ubu ari mu bibazo bya politiki kubera ko yivanze n'ira ntambara ya Batigre na Ethiopia kandi na Kagame nawe yivanzemo ku buryo wibaza ahazaza ha Kagame urabona ko nimavuye muri Grand Lac twarazamutse muri Ethiopia
ni ikibazo cyari gikomeye bwana ambasaderi nkeka ko harimo connection nge ntabwo nkora connection uriya mugabo muri OMS kubera ko imishinga nkiriya ntabwo ari imishinga batanga aho kado iriya ni imishinga ibireba karere kose kugira rero ngo igihugu kibone umushinga nkuriya abandi baturanye wenda cyangwa bari mu miryango imwe batavyemeye ntibishoboka ntabwo Macron cyangwa se president wa Union Européenne yaba uriya musore Michel ntashobora gufata icyemezo cyo guhura Rwanda izine ireba karere kose ibihugu byo mu karere bitavyemeye ntabwo ariko bigenda kuko abari mu za consultation mwabonye ko muri mu myanzuro mu declaration finale yiriye nama bavuze ko bazashyira imbere multilateralisme ni ukuvuga ko ibyemezo bifatwa mu rwego rwa benshi niba ari icyemezo gifatwa muri Union Européenne gifatwa hamaze kuba za consultation byaba bireba umushinga rero ubera mu karere akanaka bakabanza kubaza ibihugu byose byo muri ako karere ariko bakanareba niba muri technique icyo gihugu cyujuje ibisabwa byose icyo gihugu se gifite abantu bazakora muri izo za usine bafite abatekinisiye bashobora gukora umushinga kuwo ese niba mara kubona uwo mushinga ibihugu by'abaturanyi bizawushyikira ese bizavanamo inyungu niba icyo gihugu kiri mu ntambara nabyo ntabwo ushobora gufata umushinga uhenda kuriya ngo ujyane mu gihugu kiri mu ntambara mu gihugu kitabana n'abandi kandi wifuza ko iyo miti izasangirwa na bose ibyo ntibishoboka mu Rwanda aho bari bakoze propaganda ambasaderi ntabace mu ijambo mumbabarire aho hantu n'ahantu harahantu ukomoje numva nahakoze ikibazo uti kwibaza niba ibihugu muturanye bishobora kuwemera uranyibukije uti ko mu Rwanda tuzi benshi bajya birwa bavuga utuzi twamunyuza cyangwa n'utundi twose n'ibiki byose biriya byose bigenda bigira icyasha bisiga inyuma noneho tukibuka mu gihe cyashize ubwo UN yashakaga kugura ibyo kurya mu Rwanda ngo bijyane Burundi abarundi bakabyanga ntabwo nyako babyanze kuko batabikeneye ahubwo nuko batemeraga n'ubuziranenge cyangwa n'ibyo babirimo bivuye mu Rwanda uribuka ko abarundi banze byo kurya pamu yaguze mu Rwanda aho hantu haba harimo ikintu gikomeye wa mugana niba ugiye gushinga uruganda nk'urwo ariko rutazakorera abanyarwanda gusa rugomba no kugemurira n'abaturanyi mu gihe abaturanyi bakwishisha ku buryo bumwe cyangwa ubundi naho wari ukomoje bwana ambasaderi nagira ngo tubatsindage cyo gutinya ko babaroga ahubwo ni no kwanga agasuzuguro abarundi niba badafite ibyo kurya babihahira mu bihugu by'inshuti ntabwo uhahira ku mwanzi cyangwa ku muntu wirirwa gutunga urutoki ngo uri umwanzi cyangwa uvuga ngo azagukubita ngo araribwa aribwa wakwemera ahubwo ukicwa n'inzara burya Lumumba yari yarabirangije byose avuga ati aho kugira ngo bakomeze bankoronize bankize bampa amafaranga ati nakwemera nkagira ubwigenge bwanjye nashaka nkicwa n'inzara ngakena ariko mfite ubwigenge abarundi rero niyo principe bakurikije naho ubundi ntabwo wenda navuga ko badashobora kuroga igihugu cyose kuko gishobora kuba gituyemo n'ababo gishobora no kugera Burundi bikagaruka abanyarwanda nabo bakaryaho ni ibintu bya politike ni ibintu bya fierté nationale cyane cyane ntabwo rero numva ukuntu bashyira izine mu Rwanda Rwanda ruta reba naho na Congo na Uganda Burundi nuku sinavuga ngo barabeshyana ariko bararimanganyana bamwe bazi gutekinika abandi bakamenya nabo kubera ko batabizi n'ibindi bihugu byo mu karere reba umubano mubi bafitanye na SADC nicyo gituma umushinga nkuriya ibihugu bigiye gufinansa bibanza kubaza ibihugu byo mu karere bakabareba muri East African Community Rwanda rwifata rute rwifashe rute bakareba umubano rufitanye na SADC kohereza abasirikare muri Mozambique cyangwa muri Central African Republic cyangwa he ibyo ngivyo ni
n'utuntu twa artificiel n'ibintu kandi abo bazungu bamwoherezayo bazi icyo bamuha bazi nawe icyo abikorera ntabwo ari uko ari igihangange wabonye ko Perezida Kagame yinjiye giye berekanaga abaje mu nama yahaye umukono undi mudamu uyobora Union Européenne aho umukono Bwana Michel agiye guha umukono Macron perezida w'Ubufaransa Macron aramuterura rwose aramuhobera cyane ariko rero bijya twese tuzi nge narebye Macron mu maso ye nongere nkoreshe ijambo body language Macron ndamuzi nawe turamubona buri munsi wabonaga adafite rwa rugwiro asanganywe yavugana na Kagame ahubwo ari nkaho amubwiye ati nta cyahindutse kugira ngo amukalme ariko rwose byaragaragara ko abikoze ari opportunisme azi cyakora byaragaragaye ko Perezida Kagame yari afite umujinya yatewe n'ikintu tutazi ubuke ajya kwinjira mu cyumba cy'inama hari ahantu abayobozi b'ibihugu cyangwa ba chef de delegation bacaga hari abanyamakuru nkuko bisanzwe rwose mbere yo kwinjira abanyamakuru baravuze bati bwana perezida hari icyo dushaka kukubaza nta nubwo yabarebye yagize gutya ngo arikomereza nabyo kwa Kagame icyo bishaka kuvuga ni nko yavuze ati allez vous faire foutre ntabwo mbazi nta nimugira icyo mumbaza umuntu ashobora kwanga gusubiza kubera yakererewe ariko agahagarara akaba yabaramutsa ati mumbabarire ndi gushugurika ngomba kwinjira usanga abagenzi banjye we rero yabikoranye ikintu kimeze nk'ubutindi nko kubiyama rwose ariko kuvuga ibyabereye hanze wenda urabimbaza nabyo ukuntu abanyarwanda bafashwe ibintu byabaye ku banyarwanda ntabwo byabaye ku bandi banyafurika cyangwa abo mu bindi bihugu bari bari i Buruseli wenda niba hari icyo ushaka kubibazaho nabyo twabivugaho nibyo nashaka kuvuga kuri ya kwanga kwa Kagame kuvugisha abanyamakuru buriya ntaho byabihorera nuko arabizi neza ko hari ikibazo yihishe cya polisi sobagena hari ikibazo yihishe cyabara bose ziramirimbanye bari abanyamakuru bose bafunga nkiga ko ni ibibazo bimugora cyane usanga we ako kanya ahita atekereza ati nta kindi barambaza kandi koko uyu mwaka wose ushize urabona ko Kagame abantu bamuziho nk'umuntu w'umukidinaperi umuntu kidinapinga abantu umuntu bica abantu umuntu ufunga abagerageza kumunenga buriya si mu rwego rwo kugira ngo akwepe ibibazo nka biriya kuko ntabwo nkeka ko hari ikindi kibazo bagomba kumubaza buriya rero iyo perezida w'igihugu agiye kujya mu rugendo ambasade irabanza ikamukorera memorandum bakamubwira bati nyakubaha perezida mugiye kuza mu nama niko bigenda iteka muzaza mu nama izabera hanaha uzahurira naba nuramukuhuye n'abanyamakuru dore ibyo bashobora kukubaza n'ibi bakamuha urutonde rw'ibibazo kandi nk'uko bivuze koko we hari ibibazo byinshi hari ibintu baguma kwishyura nk'uko abarundi babivuga bafite ideni ku bibazo byinshi cyane mu gihe Uburundi burimo gushimagizwa ibihano bari barabahaye bikavaho imfashanyo bari barimwe bakazihabwa ahubwo bigakuba nka kabiri bagashimwa ko bayobora igihugu cyabo neza muri icyo gihe u Rwanda rwo ruratungwa agatoki usomye za raporo zose za human rights za amnesty za bariya bose barebe ibyerekeye uburenganzira bw'ikiremwamuntu muri iki gihe u Burundi buravugwa ko bwateye imbere u Rwanda rwo byaradubye icyo gihe rero babandi bamukoreye memorandum bakamubwira bati dore niba kubaza ibi ushobora gusubiza gutya na gutya ariko Kagame ntabwo ushobora kumukorera memorandum ngo asubize ibyo wamugiriyeho inama ahubwo agenda avuga ati ntacyo zababwira
akatangi akagira umujinya agisohoka mu ndege akarinda taha agifite umujinya ahekinyamenye urabibonye ko na hariya iteka yabaga ahekinyamenye haraho namubonye aseka hamwe asetsa n'abantu bari hamwe ariko rero burya afite ikibazo gikomeye cyane nkuko bivuze rero nicyo gituma adashobora kuvugana n'abanyamakuru keretse ari umwe ari nka buriya wenda uzashobora kuzabona hasohotse interview yayihaye nka Jeune Afrique kuko Jeune Afrique n'abakozi be harabahemba niyo batagira icyo bandika barahemba kuko bafitanye contrat yo gukora ku kazi ariko biriya by'ikivuyo abanyamakuru benshi bati dore mikoro dusubize ntashobora kwemera kubikora mu by'ukuri nongere mbisubiremo Perezida Kagame ntakunda kujya mu nama irimo abantu benshi abashaka kugira ngo abone umwe ku ruhande rwe amubeshye uko ashaka ariko ya hari abantu benshi aho ngaho ntabwo habarizwa uzabyitondere murebe multilateralisme Kagame ntabwo umwaranja kandi rero niyo bashyizeho muri declaration finale baravuze bati ibi byemezo tuzajya tubifatira hamwe muri relation hagati y'Uburayi na Afrika hazakoreshwa multilateralisme ntabwo dushaka kujya twiherana n'igihugu kimwe ariko nanone ntabwo relation bilaterale zivuyeho ku bintu bikomeye by'ubufatanye ni multilateralisme Kagame rero ntayikunda burya nicyo gituma atajya muri za East African Community icyo gituma ibyerekeye iriya miryango yose yabyo muri Afurika yo hagati yaba za SADC yaba na African Union burya yagiyemo kubera ko yabaye president exercice ariko ntabwo ayikunda ashaka kugenda ngo abonane na Musa uriya nyine president wa Commission ya Afurika akagenda akamubwira ati mfasha kubera ko ari abanyafurika bakaba babyemera ariko mu yindi miryango igendera ku mategeko ayigenga ntabwo biriya bishobora gutungwa ntabwo ashobora kubigenderaho ngo bishoboke hari ikindi wenda kuko uyu munsi banza dufite igihe kigufi mbere yuko tujya ku nshinga yanyu ku cyo turi buze kuganiraho bwa nyuma kijyanye n'u Burundi nabanza kugira ngo nongere nakubaze kwabonye ubwo bamwe mu ntore bari bazindutse bagiye ngo gushyigikira Perezida Kagame ariko kubera nabyo tuzi impamvu baba babikora nuko baba bazi ko hari amadosiye amuremereye bashaka kugira ngo babipentinge cyangwa babisige irangi ry'umweru barebe ko abanyarwanda batamucishamo ijisho twabonye harabaye imirwano ubwo abakungumani bongeye gusa n'abakanguka bakanguye na rya jambo Kagame yavuze ko Kongo wari ikibazo hanze h'amaso kandi ko tuzinjiraho ntacyo bizamutwara n'itema azinjirayo ukababonye ko noneho abaje kubyishyura ni bariya bari bagiye gushyigikira wa mugabo wabo ushobora kuba udakunzwe ikigaragara cyo mu baperezida bose twabonye bari hariya bamaganwaga perezida wacu niwe wenyine twabonye ufite ikibazo kandi w'imyaka itanu ishize yose buri gihe Kagame niwe muntu ufite ikibazo nubwo bari abamakuru baba bamukingira ikibazo si uko batazi ko afite ikibazo mu gihugu cyiwe ariko tukatwarabonye none y'abakongomani bakora imirwano n'abariya bita intore ziba zakudeshejwe na za ambasade zo mu Bubiligi mu Faransa he hose baba bamanutse bakoresha imitungo y'igihugu imisoro y'abanyarwanda ngo bagiye gushyigikira uriya ariko tukatwabonye ko hajemo mesaje yindi tutari duherutse abakongomani bakubita abanyarwanda babwira bati muri abicanyi mwakoze jenoside iwacu none mwamuje gushyigikira umugabo watumariye cyangwa wateje intambara zamaze bene wacu kiriya kibazo buriya mu buryo bw'akarere mwakibonye mute ko intore buriya zifite umunwa gusa ariko icyo twabonye cyo ni uko harimo mesaje igaragarira buri wese ko hari ikibazo hagati y'u Rwanda na Congo rwose ukoze neza kubivuga utyo njyewe ubundi sinkunda abantu barwana sinkunda amahane amagambo yubaka yagombye gukosora impaka hagati y'abantu ariko rero bikabije nka kuri u Rwanda rwize ikirangirire mu bwicanyi mu kugirira abaturanyi nabi bigeraho abantu bakarambirwa n'abasanzwe bakoresha amagambo meza bakaba batukana n'abasanzwe
ari abanyamahoro bakaba barwana. Kubera iki? Kubera ko Perezida Kagame n'ingoma ye wagira ngo babikora babishaka mu by'ukuri. Njye mvuga ko u Rwanda kuva muri 1994 u Rwanda rwabaye rutwitsi. Rutwitsi kandi hose ahambere ni mu Rwanda nanone kuko twaricanye turamarana. Abanyarwanda benshi bahunga igihugu bageze mu mahanga leta yari imaze kujyaho irabakurikirana irabica irababombarda iratwikiraho amazu irabakurikirana mu ishyamba rya Kongo kugira ngo ibafashe gutaha mu mahoro igende ibarasa ariko ntabwo yishe abanyarwanda gusa yishe n'abanyekongo yishe n'abarundi impunzi z'abarundi zari zarahungiye mu Rwanda bazisanze muri Kongo barazica nabari barahungiye muri Kongo babasangayo nabo barabica babaziza ubwoko bwabo n'umujinya bari babafitiye hose. Ni ukuvuga rero ko muzi kuri u Rwanda ni butwitsi abanyekongo mbere ntibabibonaga ariko barabimenye. Ingaruka zabyo ni izihe? Ari amaraso yose ameneka muri Kongo, amaraso yamenetse, amaraso y'abarundi yamenekiye muri Kongo, abanyarwanda abanyekongo ubwabo, amaraso y'abaganda yamenekiye muri Kongo. Nubwo bari basanzwe bakorana ari inshuti ariko ingabo z'u Rwanda zishe abaganda batari bake kandi baracyabyiratana. Ingaruka zabyo rero, ingaruka ya mbere mvuga nuko akebugere mu mugenzi wawe cyangwa umuturanyi wawe nawe niko akugereramo. Ubu ngubu u Rwanda rwohereza amahane, imbunda, imirwano, intambara mu mahanga. Nta kindi dufite cyo kohereza mu mahanga. Noneho tugacyura iki? Tugacyura ingaruka z'ibyo abanyarwanda basirikare b'u Rwanda bakoreye mu mahanga. Urwango n'inzigo biri abanyekongo bakoze ni ibintu biba bibabitsemo igihe kirekire. Noneho babona uwo bakeka ko yafatanyije na Kagame cyangwa se ugaragaza ko amushyikiye bakavuga bati reka ribe twihoreraho. Nicyo gituma muri iki gihe nkurikira ibyo abanyekongo bavuga cyane, wenda kubera ko hari n'indi bizabo numva uretse ingara n'ikikongo ndacyumva bakoresha amagambo ateye ubwoba babirwa bakubita agatoki kandi bati tuzabarya. Nk'uko muri 1993 ndi Kigali hari umuntu w'interahamwe bigeze kumbwira ati tuzabarya. Nabaza ntese twebwe bandi umwebwe bo muri opposition ngo kuko mufashije mufatanya na FPR. Sinari nzi rwose ko amashyaka yo mu Rwanda afatanya na FPR ariko ababibonaga batyo barabibonaga kandi igihe cyarageze koko barabarya. Biriya bintu Kagame akorera abanyekongo, akorera abarundi, akorera abayuganda bizatugiraho ingaruka zikomeye cyane. Bariya bakubitiye i Buruseli ni nk'urugero, ni nk'agasopo duhawe n'abanyekongo kandi mwabonye ko batangiye kujya bamenya kuvangura bakavuga bati bariya ni abanzi bacu, bariya bo twakorana tugakora n'imyigaragambyo hamwe kubera ko bo badashyikiye ingoma ya Kagame kandi bo ntabwo bagendera ku by'amoko kuko muri abo bafatanya nabo haba harimo amoko yose yo mu Rwanda. Bavuga bati ubwo mu Rwanda iriya ngoma reka dufatanye turebe ko yava mu nzira natwe tukagira amahoro. Nkeka wenda ko ari nabyo bizatuma mu karere haza amahoro, umunsi abanyarwanda abarundi nabo bashaka amahoro mu karere, umunsi bazafatanya n'abanyekongo nabo bashaka ubwisanzure muri Kongo, bashaka ubwigenge bwa Kongo tutivanga mu byabo, tutajya gusahura umutungo wabo. Abo bantu nibashyira hamwe wenda i Kigali bazatekereza mbere yo kongera gutera Kongo, kujya gusahura umutungo wayo, kujya kwica abanyekongo. Ni isomo rikomeye cyane, ni isomo rikomeye. Perezida Kagame ntashobora kumva amasomo
atangwa n'ibintu nkabiri ariko abandi bamuri ku ruhande bashatse bavuga bati nyamara ibintu birakomeye reka natwe turebe ko twaba mu mahoro n'abaturage bo mu bihugu twagiye dutera kangahe tukabicira abantu biriya biragaragaza n'umugambi ambasaderi kiraho hantu abakongomani bakubwira bati miliyoni 6 z'abakongomani zarapfuye warangiza perezida Kagame agafata ijambo ngo nzanasubirayo ntawe mbisabye ngo tuze ngo twarabaganirije ngo turabasaba ngo ariko ngo tuzinjirayo ngo dukore ibyo tugomba kuba ntawe tubisabye ku baturage bavuga bati twafushije miliyoni 6 bigizwemo uruhare na kiriya gisirikare cya Kagame ibi bintu ni ikintu gikomeye cyane warangiza ugafata udupapuro twa FPR ukajya hari i Buruseli ngo ugiye gukigikira wa muntu bakeka ko ari we watumye ibyo byose bibabaho urabona muri 1994 urebye za rusansuma zabaye 1993 bavugaga ko mu Rwanda hatuwe n'abanyarwanda n'abanyamahanga bose hamwe bagera kuri miliyoni 7 ndashaka kuvuga abantu bose bari batuye mu Rwanda atari abanyarwanda gusa miliyoni 7 muri Kongo rero intambara yatewe n'u Rwanda imaze guhitana abantu baruta bari batuye u Rwanda muri 1994 tubitekereze abantu bajya kugana n'ababirigi bose kuko mu by'ukuri hari abavuga ko hari za raporo zivuga ko bamaze kurenga miliyoni 10 bajya kungana nanone n'u Rwanda rw'ubungubu rwose ibyo bintu urumva ni amaraso menshi cyane kandi rero igitera impungenge ni uko usanga bimeze nk'ibiri muri plan aho baciye hose Kagame n'abagize FPR bagiye bakurikirana mwibuke no muri Uganda bataratera u Rwanda buriya Perezida Kagame akiri umu majoro cyangwa se atarana ba majoro bamwitaga Pilato kubera ibintu yagiye akora aho yacaga hose kubera abantu yishe mu majyaruguru ya Uganda buriya ni amateka akomeye cyane intambara itangiye muri 1990 mu zivyo yakoze aho yaciye hose kugeza muri 1994 arasi ndege ya Perezida kugira ngo abantu bapfe yifatire ubutegetsi burya hari n'ibindi bikorwa twagiye dukora hagati aho kugira ngo turebe ko abanyarwanda bakwiyunga Kagame akabyanga akavuga ati oya abanyu nimugume ku ruhande rwanyu natwe tugume ku rwacu urabona za jenoside zimaze kuba muri kariya karere Zaire iyo ni nta no kwirwa tuyivuga noneho uvuze nariya magambo baherutse kuvuga rero ko azatera Kongo ntababajije ko niyo badafite uruhushya azabikora ibyo bintu byose nicyo tuvuga ko Kagame mu Gifaransa bamwita umuntu yavuga ko ari psychopathe burya bariya ba Hitler bari abapsychopathe abapsychopathe baba bafite umuzigo w'ibintu bibaremereye noneho bakabyikuramo bica abandi hari ahantu rero navuga ko Kagame akeneye abavuzi u Rwanda rukeneye abavuzi mu by'ukuri tugomba kuzakiga twitonze kuko we yibwira ko ari gukora diplomasi yibwira ko ari kubona umutungo asahura ariko araduhahira urwango rukomeye cyane rushobora kuzagaruka ku Banyarwanda rugatuma abaturanyi baturimbura ni ikintu gikomeye cyane ariko hari ikindi kintu nashaka kugira icyo mvugaho kuko nitegereje imyifatire y'abaperezida banyuranye ndeba perezida w'u Burundi ukuntu yifataga mu nama ukuntu yifashe yaba mu nama cyangwa yaba yakiraga abenegihugu b'abarundi ndeba ukuntu yifataga ari hamwe n'abandi bayobozi nsanga rwose dufite ikibazo twebwe abanyarwanda perezida wacu yagiye mu nama nkari yari akwiye kugerageza nawe kwitwara nk'umu perezida ugiye kudushakira amahoro ugiye kudushakira ubucuti mu bihugu abagiye guhura nabyo biriya rero nge mvuga ko bifite imvano iyo ubona perezida w'u Burundi agenda yemye kandi amaze umwaka umwe gusa iyo ureba
nigiye cya president Nkurunziza niko byari bimeze president Nkurunziza yakoreshaga amasengesho agakoresha iminsi mikuru y'umuryango abaturage bakaza ntakanywa bagasangirira ku kibindi bakakumuheha agaceza akabizina hamwe nabo ugasanga rwose hari urugwiro wari wabona president Kagame abizinana n'abanyarwanda wenda yavuga ati sinzi kubyina ariko ukagerageza wenda bakaguseka bakavuga bati ntabwo umenyereye kubyina ahantu yigeze kujya bamuhereza uruhinja yarwakiriye kure cyane bameze umuntu no gutinya ko ari bombe bamuhaye ntiwumva se exactly ariko nta rugwiro buriya rero ndeka nkubwire ngewe icyo nkeka nabishyira mu magambo abiri icy'abarundi baturusha icy'uburundi burusha u Rwanda mu magambo make ntabwo ndenze igihe twahanye icyo Burundi buturusha nuko Burundi ari igihugu yashaka kuvuga nation abarundi basubiranyemo abarundi baricanye abarundi hakunze kujya haba ibibazo by'amoko nabo barabigize nko mu Rwanda ariko hari ntarengwa abarundi batigeze barenga n'umunsi n'umwe ntabwo bigeze bahonyora amateka y'igihugu cyabo abarundi igihugu cyabo nibikiranga baracyubahiriza uko bagenda basimburana bose bakubaha Uburundi bakubaha abarundi bakubaha amateka y'igihugu cyabo bakubaha ikiburanga nuko basekuru bakibaraze naho twebwe navuga ko ndetse byatangiye no muri za 60 igihe cy'ubwigenge burya hari ibintu byinshi cyane byahindaguritse bitari ngombwa no gutwika amazu y'abashefu kandi ari amazu yubatse neza aho kuyagira amashuri cyangwa bakagenda bakaba bayasenya Nyanza igatakaza agaciro kayo hagasigara ibigo bimwe na rimwe burya nabyo ryari ikosa tujye tumenya ko nabyo ari ikosa muri Repubulika ya kabiri naho bati umunsi wa independence ntabwo tuzawubahiriza umunsi uyu n'uyu wubahirizwaga na Repubulika ya mbere ntidushaka kuwubahiriza aho FPR iziye noneho bihinduka ibindi byose irahanagura ihanagura ibendera ry'igihugu irarihindura ibendera ryazanywe n'ubwigenge iti nta mateka u Rwanda ntabwo rwari rukiriho rwahagaze muri 59 bahindura indirimbo iranga igihugu abantu bose babayeho mbere mu butegetsi bagahindura abagome bahindura bicanye ariko rewe mu Burundi nta muyobozi w'igihugu wigeze akora ku ibendera ry'igihugu ni rya rindi wa gasore yari umwana w'umwami yarishwe muri 50 mbere y'ubwigenge ariko nubu aracyamwubahiriza ni héros national yewe n'umwami mwambutsa sindumva umurundi umutuka cyangwa muvuga nabi babishyira mu mateka y'igihugu cyabo bariya bamwe muri bo bari bafite aho bahuriye n'umwami Kigeli Ndahindurwa Kigeli wa gatanu ariko ukuntu bamwangaga ukuntu bamutukaga ukuntu n'ukuntu yatashye bakamushingura nta cyubahiro ubutegetsi budahari bigaragaza bya bintu byo kutubahiriza amateka y'igihugu bahindura indirimbo y'igihugu ibendera narivuze bahindura amazina y'imirenge bahindura amazina ya za prefecture bahindura amazina ya commune bahindura uko imigabane ya za prefecture iteye byose barabizi nabaciye mu ijambo uti Burundi ntabwo bigeze bahindura idrapo basigiwe na Rwagasore mu Rwanda buriya ntabwo byabisubira inyuma bikagaruka ku ntambara yo ku Rucunshu aho Kanjogira n'abasaza bo bari bamaze gukora kudeta bishe Rutarindwa ziko yitwikiye mu nzu na karinga ingoma igahiramo umwami buriya Kanjogira akababwira ati
haguma umwami naho ingomira bazwa ubusa umuco wadukurikiye ko ibyaranaga ibya mbere yo ushatse wabitwika ukabivano ugatangirana n'ibyaho bizaranga uzidoderaho amateka yawe ayo magambo nayo bigaragaza nyine ko atubahiza amateka mu by'ukuri kuko kuba ngo ingoma ngo wafata igiti ukongera ukabazindi no kuba nta continuity ibihari ariko rero nubwo abo bakera babitekerezaga kandi wenda bakaba banabikora ariko ingoma ya FPR yazanye akarusho rwose katubaha na busa igihugu cyacu katubaha abanyarwanda mu Burundi rero nicyo gituma iyo abarundi bibona mu ibendera rimwe drapo imwe imyenda ya gisirikari nayo ntabwo yagihinduka cyane urebye indirimbo y'igihugu ntihinduke iminsi mikuru yari isanzweho igakomeza ni ukuvuga ko umurundi wese yibona muri ibyo bihango muri ibyo bimenyetso nayo iwacu nta kubeshya buriya hari abanyarwanda benshi badashobora kunamira ririya bendera rya FPR ririya bavuga ko ari iry'u Rwanda hari benshi badashobora kuryunamira ngo bumve barikunze kuko ni ibendera ryabaye impose ryaje risimbura iryo bubahaga iyo ukoze ibyo ngibyo burya uba uri kugabanya igihugu mu bice uba uri gusenya la nation kuko abazaza nyuma ririya bendera bazayihindura mu Burundi ntabwo ririya bendera rishobora guhinduka bose baryibonamo n'ukuntu rero abayobozi noneho bifata bijyana n'ibyo kuko baba bumva ko bafite itegeko hejuru yabo riruta ubushake bwabo niyo bagira icyo bakora bakavuga bati reka twarangije biriya tuzabona ukuntu tugomba kubutegetsa ibyo birashoboka ariko kugira ngo batinyuke guhindura ibendera bahindura indirimbo y'igihugu bahindura ibindi ibimenyetso by'igihugu mu Burundi ni ikintu gikomeye cyane iwacu ni nk'aka kanya ibyo rero bihindura binasobanura ukuntu amasezerano bagiye basinya hagati yabo bayubahirije nyuma y'iriya ntambara yo muri 2000 bakabanza bagatora nkuru nziza akaba perezida wa transition noneho nyuma bakazamuha manda ebyiri akazikora akazirangiza agatanga ubutegetsi akabusigira mugenzi we mu Rwanda ntabwo byashoboka kubera ko n'itegeko nshinga ryo mu Rwanda barihonyora uko bashatse ntabwo bamara guhonyora ibendera ry'u Rwanda ngo indirimbo y'igihugu uyiteshe agaciro hanyuma ngo uvuge ngo hari itegeko nshinga ntacyo bibabwiye niko se bwana ambasaderi wa mugani perezida w'igihugu akagame yatiyo akavuga ngo ari amategeko yanditse ngo nandi atanditse ubwo umuntu itegeko nshinga birumvikana dufite afite ibyanditse akagira n'irindi akoresha ritanditse ni ibibazo bikomeye cyane nibyo nashaka kuvuga rwose buriya nicyo gituma ubona nyine perezida Evariste Ndayishimiye yagiye mu Bubiligi akakira abarundi bose atavangura akakira n'abantu bahunze igihugu kubera ko batari hari ibyo batemera muri politiki yacyo ariko perezida wabo yaza bakajya kumuganiriza kandi batamuhakwaho bakamubaza ibibazo mu ruhame nk'uko babitekereza perezida Kagame agiye hariya kuri Rwanda House i Buruseli umuntu wo muri opozisiyo akagenda akamubaza bamusohora bamuteruye bakajugunya hanze ariko perezida w'u Burundi arabakira ushatse akamubaza ntabwo nibukorera Burundi propaganda tugomba gukora analyse duhereye dushingiye ku byo tubona uko abantu biyifata ubwo rero kubera ko igihe wenda cyacu twari twihaye kirangiye mubane mu Francois navuga gusa ko iriya nama y'i Buruseli yari eshek ikomeye ku gihugu cyacu birababaje wenda dushobora kuzakora ikindi kiganiro tukabisesengura kurushaho dufite igihe gihagije twembi nge nababajwe n'ukuntu perezida wacu yitwaye ntibyantangaje ariko bikomeje kujya bitubabaza yitwara nabi rwose ni umunyamujinya kubona perezida ahagararanye n'abandi ari guhekenya amenyo
abandi baseka abandi basabana we akabaho kinyamenyo ni ibintu biteye biteye isoni bagira ngo bashimire kuba mwantumiye hanyuma tuzashaka kindi gihe noneho twibwire nagira ngo utubabare rwose tukwinginge ntabwo iki kiganiro hari ukuntu kirimo tuvuga akantu gato kagenda gakurura kandi buriya igihugu cy'u Rwanda n'u Burundi ni ibihugu bibiri kandi bihuje amateka amwe byanze bikunze iyo umwe akoze ikintu undi nawe arareba akavuga ati iki kintu cyari cyiza cyangwa cyari kibi muri iriya nama twabonye ukuntu Bwana Evariste Ndayishimiye ubitani General Neva yaje afite confidence yasuza abona afite confidence ariko ikintu yakoze nk'uko wabikomojeho arangije inama n'ibyo yari byamuzanye yagiye guhura na community y'Abarundi anabonana n'Abarundi 25 bari muri babandi bari muri opposition amakuru naje kumva nuko n'iyo inama yanabonanye n'umuhungu wa Buyoya Ernest ndakeka Buyoya cyangwa Evariste niba ntibeshye ndivuze kuverifya neza ndebe ngo akaba yanamusigiye yanamuhaye na passport diplomatique aha nakwibaza Kagame arashobora kuba yahamagara umuhungu wa Byamana akamubwira ati ngwino tugwe passport wendi nasanzwe pa diplomatique yaravanye umwana wa Karegeya passport noneho naje kubona president w'uno n'ubundi Evariste Ndayishimiye yazindukiye mu gikorwa cyo gufatanya n'abanyagihugu aho basaruraga ibirayi we n'umugore bikoreye imifuka bana bo bayobozi numva nandikiye ndabwira ngo abandi imana yabahaye abayobozi ari arimo gusarura ibirayi barangiza bakabyikora babijyana aho bagomba kubijyana we n'umugore ku mutwe ntabyo kuzanamo bya bintu by'amakaruvati n'ibiki buya nanishimiye cyane mbonye Ndayishimiye agiye kuba n'Abarundi wonye kuntu baje bambaye amakote nk'abagiye kubona perezida ukomeye bambaye amakote n'amakaruvati ariko Ndayishimiye akaza muri abakozi muri ya style rwose yo kwicisha bugufi cyane ikintu gikomeye cyane Abarundi barimo gukora ariko cyane cyane kubona perezida w'u Burundi abona n'abo muri opposition baka face a face tete a tete Kagame bagomba kumekinga shuwa ko nta n'umuntu uri buze kubaza ikibazo we naga mubaza ati cyuma afungiye biki ko ari umuvugizi wa Rwanda iki ni kibazo gikomeye cyane tugomba gukomparing cyangwa kugeranya aba president babiri ubuyobozi bubiri ariko tubona uburyo Kagame yarabagambaniye muri 2015 bafatira za serum yari abizi cyane igihe ari bwaribwaga ngo serum barakanze bwabagaza bavuganiriye nabo kugira ngo bamesinge cyangwa bananize ubutegetsi bwa nkuru nziza ariko kakanya Abarundi bagarukanye muri ya diplomasi bakinnye abyo byerekana ko Abarundi bafite diplomasi iri hejuru y'u Rwanda nge nzabisubiramo ntabwo ndi umunyeshyari Kigali yavuga abantu ngo bagira ishyari nta shyari tugira icyiza ari cyiza uzavuga ko ari cyiza Abarundi kuva 2015 bitwaye neza mu buryo bwa diplomasi aka kanya bya bindi Kagame yabifurizaga byarabakomeje Abarundi barakomeye noneho ubona ko Evariste kubera wa musingi inkuru nziza yamusigiye aribyo nkuru nziza yavuze ati mwe kwita ku byo Kagame n'abayobozi nabo bakorana barimo kudukorera niba bidakunda uyu munsi ariko ejo bizakunda bwana ambasaderi nyakwigendera Petro Nkurunziza iravuze ati niba bidakunda uno munsi ariko ejo bizakunda bitangiye gukunda abanyamerika bamuvaniye ibihano babahaniriye amfashanyo ya miliyoni 400 abanyaburaya bamuvaniye ibihano ubonye ukuntu bamwakira ariko twibuke ko Ndayishimiye Evariste n'igihugu cyiwe bibitseho nikeri bariya bose niyo bashakaga ariko wabonye yuko kubera uburyo bayihagazeho kugira ngo bayirinde wa mukoloni cyangwa wa mukozi w'abakoloni bashaka kugira ngo bayitwarire ubuntu wabonye ko yayihagazeho ariko kakanya yerekanye icyo ari cyo b'abanyamerika n'abanyaburayi bamugarutseho aragenda yemye ariko Kagame aragenda yububa n'intore ntashobora kuzibwira ngo hayi hari izindi ngero nziza wenda nubwo nakwemereye ukansaba kongera kuvuga ariko ndakererwa ahandi ni ukumbabarira rwose nsigaye mfite gahunda nanjye zirutiza Kagame ahubwo hari ingero zigaragaza ko umwe aba ari umwana wa Rwanda undi akaba ari umuntu udakunda abaturage be reba abantu b'abategetsi bahunze u Burundi muri 2015
hari abavuze ngo ni ibibazo by'abahutu n'abatutsi ntabwo ari byo kuko hari abantu benshi bo muri mu mashyaka ya opposition b'abahutu n'abatutsi bahunze muri mirongo muri 2015 bari kongera kubesha hafi ya bose baratashye muri abaratashye nabonye yarageze Burundi ya fraude bu yaratashye hafi ya yose urabona abari ba president ba kera n'abasenateri bakomeje akazi kabo nkuko amategeko abiteganya ubu ngubu ujya kumva uti Silvestre ntibantunganya bamushinze ibi yabaye nka médiateur national rwose ajya kumva uti president Domitien namwohereje adisabe guhagararira igihugu muri ibi nibi mu Rwanda nubwo bagerageza kudusebya bavuga ngo twahunze amajyambere ngo twahunze ubusambo twahunze ibiki ushobora kumbwira abantu bari mu butegetsi uretse wenda Rwigema Celestine nawe ushobora kuba atari yarahunze hari abandi bantu bari barahunze bagasubira mu gihugu uravuga uti Perezida Kagame ashobora kugenda akakira abanyarwanda basanzwe kuki buriya ashobora kuza Buruseli bimwe kabiri kangahe ntavuge ati mukore ibishoboka byose ndamukanye n'umuntu wigeze kumbera kutubera premier minister wenda mwangire ariko yabigerageje difference rero ikomeye niyo nuko Perezida Kagame ntabwo akunda abanyarwanda umuntu uzanyereka ko Perezida akunda abanyarwanda azaza tubiganireho nzamwereka impamvu mbivuga ntabwo akunda abanyarwanda bari abayobozi b'u Burundi biragaragara ko bakunda igihugu cyabo bakunda abarundi kandi ko bashaka kubunga ko badashaka gukomeza muri bya bindi byari byaratumunze cyangwa byivangura mu Rwanda rero ntabwo bashobora kubikora kuko ubutegetsi bwabo bushingiye kuri iryo vangura bushingiye ku buke bw'abari mu butegetsi abo benshi bita agatsiko naho mu Burundi biragaragara ko nubwo hari ibintu bitagenda neza nta bavuga ngo Burundi ni paradizo ariko bafite leta bafite guverinoma ishingiye ku baturage bafite guverinoma bafite igisirikare gishingiye ku bana ba Rwanda kandi bo mu moko yose badahindagura ibintu ngo twaje kubera ko dukomoka muramvya ngo turashyiraho ibendera rya muramvya nibyo rugomba kuyobora abarundi bose kubera ko tukomoka ibujumbura tukaba turi abanyabuyenzi ni buyenzi zashyirwa imbere gusa hari iwacu nta n'uwamenya niba bari abantu kuko hari abajya babita iryo zina sinyankunda kurisubiramo ariko kuko wagira ngo ni abanyamahanga baje gukoroniza igihugu cyacu reka tuzabigarukeho twongere tunarebe mbabarira aka kantu uvuze ni keza cyane nkwemereye kuko hari abantu bantegereje Francois ni ukuri hari abantu bantegereje kandi nabo ndababona bari hafi ni ibintu bidashobora kurangirika ikiganiro kigira hano kikagenda kuri urutundi ni ibintu birebire cyane ariko tuzatubigenera n'undi mwanya tubyinjiremo tukaganira ariko ndahemukiye abandi noneho reka ngwe nk'umunota umwe cyangwa ibiri ugirije ijambo risoza ikiganiro nanjye nagira ngo mbwire abatwumva rwose ko nanjye ndigaye kuba ntabonye umwanya uhagije kugira ngo ibyo twari kuganira byose mbashe kubivuga ariko ubwo tuzashaka igihe njye nawe nabo mukorana tuzaganire twisanzure nidushaka dufata amasaha abiri kandi iriya nama yabereye Buruseli koko ikeneye gusesengurwa kubera ko n'ubu hano imbere yanjye mfite ibyo bise umwanzuro wayo ubundi bariya abazungu ntibakunda kwandika byinshi ariko bakoze umwanzuro conclusion z'inama ni amapaje hafi 8 urumva iyo banditse ibyo bintu bagashyiramo n'uburenganzira bwa muntu bagashyiramo ibya gouvernance bagashyiramo kubahana nk'ibihugu ibyo byose ubwabyo bituma Kagame agira umwaga akavuga tahangaha siho ngiye nashaka kubaza bakankomera amashyi ko mponyora abantu ko ntera ibihugu by'amahanga ko ntera Kongo ikindi nakongeraho wenda abanyarwanda bashobora kuba batarakurikiye ariko njye hari uwo binyongoreye yarambwira ati muri iriya nama Kagame
bamubwije ukuri yera bihugu byo muri Afrika Austral byo muri SADC nibyo mu karere kiwacu ni ibintu bitajya mu matangazo ariko ngo Kagame bamubwije ukuri bamubwira ko rwose agomba kwitonda ko ibintu byahindutse ko kohereza abasirikare muri Mozambique bidasobanura kugomba kugira ivugonyo batangira gutuka abayobozi b'ibihugu by'abaturage nicyo gituma abanyarwanda bagomba gukanura bakamenya ko dufite umuyobozi nako no mutegetsi arabahohotera ariko agahohotera n'abandi bategetsi bisi ku buryo tutibeshye twavuga ko wenda mu myaka iri imbere bishobora kuzaduteza ibibazo nicyo gituma nyine ababifitiye ubushobozi afite imyanya y'ubutegetsi muri kiriya gihugu bakunda igihugu bari bakwiye kugoboka abanyarwanda rwose ngewe ntabwo nabwira abantu ngo nimukore kudeta cyangwa mukore ibinibi ariko niba ari ngombwa nabyo kugira ngo igihugu kive muri ziriya ngorane kive mu mwiryane nabyo byakorwa ntabwo ndi mubarira ngo nuko mu Rwanda habaye impinduka ariko natwe tuharanira impinduka tukongera umurego nyine kugira ngo abari mu Rwanda dufatanye nabo kugira ngo ibintu bizahinduke mu mahoro hatongiye kumeneka amaraso murakoze cyane ndabashimiye murakoze bwana ambassadeur Jean Marie Vianney twongere turashimire mu izina rya radio umwe akanya mwa mwatuboneye nkuko bisanzwe abanyarwanda nyarwanda kazi nkaba navuga ngo uyu no musanzu tuba dusaba buri umwe kugira ngo igihugu cyacu tuzashobore kugishyira mu murongo cyangwa kugishakira umuti n'ibisubizo birambye bitanye abanyarwanda kuko turabizi ko nta kintu abanyarwanda bapfa uretse ubuyobozi bubi buza kubaka agatsiko gashingiye ku bantu bake ku kagrupe k'abantu bakeya bigwizaho bya rubanda ubundi bakarenganya abandi bagaheza abandi ariko tukaba twavuga duti iki kinyejana turimo ni ikinyejana gifite amakuru kandi umuntu afite amakuru abafite byose nkaba navuga ngo banyarwanda nyarwandakazi nta muntu uzaza kutuvanira mu nyagitugu nta muntu uzaza guharanira uburenganzira bwacu ni twebwe nk'uko abandi bajya bivuga ngo ugabo urihabwa mu by'ukuri nta muntu uzakuzanira uburenganzira bwawe ntabwo ari kadu tuzabona nitwe tugomba kubiharanira nkaba nabwira nabo muri FPR tubabwira ngo ibi byose bakora hari ingaruka zabyo kandi nyuma yabyo hari ibyo bazabazwa na rubanda hari abishingikirije hari biringiye Kagame ariko ntaho bitane no kuvuga ngo wiringira inkumi mu nzu bwa kiga gutamaza mwarabibonye Buruseli aho babakubitiraga nta wari uhari ariko mu by'ukuri iyo aza kuba abakoresha ibintu byiza mwari kuba mwarabonye n'abandi baza kumwakira nkaba navuga nti banyarwanda ni ahacu ho gutekerezwa no gutekereza ejo hazaza h'u Rwanda nk'uko bisanzwe ibiganiro bya radio umwe na Kadashira naho ubutaha murakoze twongeye tubashimire bwana ambasaderi Jean Marie Vianney mu izina rya radio umwe murakoze nimwe mukwiye gushimwa rwose murakoze